Abatutsi mu 1994. Nkaba aha mpagaze ari iwacu, aha niho navukiye, ni mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Mayange, akagari ni aka Kibenga. Nahavukiye ku babyeyi, twari dufite umuryango mugari, ariko umuryango wanjye bwite ni papa, mama ndetse n'abavandimwe batanu, twari batandatu abana, ubu twari umuryango w'abantu umunani. Aha hantu twahatuye mbere nyine ya jenoside. Muzi amateka y'igihugu cyacu ko hari ubwo bageragaho bakavuga bati: "Abatutsi bave muri iki gice bajya ahandi." Iwacu mu mateka numvise nuko bakomokaga mu majyaruguru ahitwa Gatonde. Rero baje kumeneshwa bavanwayo. Data ari mutoya, afite imyaka itaragera kuri 7, baza gutuzwa inaha mu Bugesera cyangwa se kuhoherezwa ko hari amashyamba. Murabizi by'amateka yacu ko byari bimeze. Batura ahitwa i Karambi, abanza kuba ariho batura, ariko nyuma yaho mushiki wabo wari wigiyeho hejuru aza gushaka aho bashobora kubona amasambu bagatura, aribwo baje kuza gutura muri iki gice ahangaha turi. Aha niho hari iwacu. Urugo rwari ruzengurutse aha hose gutya, habaga ibiraro by'inka, amazu yandi yo mu rugo imbere. Wenda ahandi ni aho abavandimwe bari batuye hano hepfo, abavandimwe ba papa. Ko twamanutse gutya, hari isambu ya papa yakomezaga bwigabana n'abavandimwe be, ndetse n'aka gashyamba ni aka papa. Iyo umuntu akareba yibuka ko ari we wagateye. Njya ngerageza kugakorera kugira ngo gakomeze kagire n'ibyo katwibutsa, ariko kandi kanadufashe mu bikorwa bindi dukorera hano, ubuhinzi n'ibyo tuzakomeza kuhakorera, kuko ubwo bamwishe ariko ntabwo yazimye. Nk'uko rero naberekaga, aha hari igiti, kiriya giti cya gereveriya kuriya gikase na kiriya cya avoka, rwari urugo rwa mukecuru, ari we nyogokuru ubyara data n'abo bavandimwe bandi bose n'aba masenge. We rwose no muri nyogokuru muri 94, kuko yari agihari, abandi bahunga, we yaravuze ati: "Ntabwo nirirwa mva hano, bansange hano." Ntabwo yiriwe ahava rwose, yarahagumye. Bamusanga hano. Hari abaherutse kubyirega iminsi yashize, bavuga ko bateguye igitero ubwo bari baje gusaba imbabazi. Hari ibyo basigaye bakora ngo mu bagatulika, nimba ari sinzi amasakaramentu baba bashaka. Baje gusaba imbabazi, batubwira rero ko bamwishe nyogokuru, batubwira ngo ko bakoze ngo contre-attaque, yes, yo kwica umukecuru, ariko byari bitangaje. Aho rero niho nyogokuru yari atuye. Aha hepfo naho hari kwa murumuna wa papa witwa Kariyope. Hanyuma Nibizi nawe, Nibizi yari atuye aha muri iki gice. Biragoye kuhabona kubera ko hamaze kuba ubuhinzi igihe kinini. Uretse utumenyetso tumwe na tumwe ugenda ubona, ubu Nibizi we twanamushyinguye vuba aha kuko yaguye hano mu guhinga gutya. Twasanze umubiri we tuwugeraho, ariko abamwishe nyine baza kubitwemerera ko ari we uhashyinguye. Gusa abantu babona n'ibimenyetso nk'ibyangombwa n'ibindi. Twamushyinguye mu myaka 2 ishize. Yari atuye aha ngaha, ni murumuna wa papa. Murabona ko dukikijwe n'imisozi myiza. Iwacu hari heza, hari hatuwe, hari amazu menshi, hari abantu benshi, ariko nyine ni uko hameze ubu, ni uko hameze aha. Uku twinjira ubu yari inzira yinjira kwa data wacu, ariwe mukuru wa papa witwa Mudenge. Mudenge yari atuye aha. Murabona n'ikigega we, ikigega cy'amazi kiracyari mu rugo. Ndetse no hirya hari hatuye undi murumuna wa papa witwa Buhirike. Ni ibi bice rero, ni aha bari batuye. Ubwo biba bisigaye n'amatongo. Icyakora ubona ibiti nk'ibi, igiti nk'iki ukakibona ko cyari kiri mu rugo aho bororeraga, ukabona ko hari ibiti byahashibutse. Ni ibi bisigaye, niba umuntu abasha kubona. Mbere y'uko njya ku bindi, ndashaka gushimira ababyeyi banjye kubera ko nubwo bari barameneshejwe, nubwo bari babayeho muri leta itabakunze, ariko bari abantu batanga urukundo, kuko n'ubu iyo mpuye n'abantu babazi neza, babanye nabo, babambwiraho ibyiza. Bambwira bati: "So yari umugabo mwiza, yari imfura, yari umukozi." Ukumva n'abandi bavandimwe ibyo bagiye bakora. Hari uwo duhura akakubwira ati: "Methode Ruwande." Wamubwira ati: "Umuvandimwe wa Mudenge na runaka," ati: "Ndabazi." Ukumva bavuzeho indangagaciro nziza. Aha hantu rero hameze gutya kubera amateka mabi y'iki gihugu cyacu, ariyo Jenoside yakorewe Abatutsi. 92 habayeho kugerageza kwa jenoside muri iki gice cya Bugesera by'umwihariko, niho bageragereje. Twari dutuye aha, birumvikana. Aha hirya hari hatuye abandi baturanyi batari Abatutsi. Ngira ngo ni inzu ikurikira iyi ngiyi, kuko iyo niyo mperutse kubakamo kugira ngo umuntu ajye abasha kuhakorera ubuhinzi, ariko hirya yayo hari iyindi. Abari bahatuye rero n'ubu bagifite umuryango waho ukihari. 92 bagerageza iyo jenoside, baje mu rugo gutwara inka zose n'ibyo twari dutunze. Ariko twebwe ubwo ababyeyi bafashe icyemezo cy'uko duhungira i Nyamata, aho bitaga kuri Butaro. Ubu ni hari urwibutso hahoze na kiliziya y'Abagatolika, aho niho twahungiye 92. Hanyuma aba baturanyi bagerageza kugira ibyo bafata mu byo iwacu bari batunze, barabibika nk'abari baturanye nabo, ariko ibindi bimwe barabisahura, inka barazitwara, barazica, barazirya, ndetse n'abavandimwe bose. Ntago umuntu ashobora kubivuga ariko mu buryo nyabwo, ariko murabyumva, iyo umuntu ahagarikiwe na leta ikaba yamuhaye ubwo bubasha bwo kuza kugusenyera, kukwambura ibyawe, ni itotezwa kandi rikabije. Ryagiye riba mu myaka myinshi yagiye itambuka uko twumva amateka yacu, ariko ngewe noneho 92 byabaye ndi umwana mutoya, dutuye hano. Icyo gihe babitwaye, haje kubaho ibyabereye hariya kuri Butaro, ko n'abandi bantu benshi bari bahahungiye. Hari umuzungukazi witwa Rokateri w'Umutaliyani watangaje amakuru ko barimo barashaka kwica Abatutsi, hanyuma birangira we bamwishe. Ariko icyo gihe, kuko byari byavuzwe mu bitangazamakuru bitandukanye, barabarekura, barabareka, barongera bagaruka hano mu rugo. Ndetse yewe abo baturanyi ibyo bari bafashe bimwe barabibasubiza, babisubiza ababyeyi bacu. Ariko icyakurikiyeho gikomeje ryari itotezwa, kuko Kwari uko umubyeyi ashobora gutambuka bakamukubita, ukabona ahingutse n'ibikomere byari by'uko bahora bababwira ati: "Tuzabica." Warabibonaga uko amashyaka nyine yari ashyushye hano, abantu bitegura, hari ibikorwa bigaragaza ko n'ubundi ababyeyi bacu badatekanye, bafite ako gahinda. Yenda twe nk'abana ntitwasobanukirwaga ibyo ari byo. Ibyabaga mu mashuri mbyumva kuri bashiki banjye bakuru n'abandi bavandimwe, njye ntaratangira ishuri, ariko iryo totezwa ryose ryari rihari muri rusange ry'uko abantu bari bafite ubwoba, bari bahangayikishijwe. Gusa ubundi mu mibanire n'abaturage, mu baturanyi, gukorana, nta kindi kibazo cyari gihari uretse ingengabitekerezo mbi ya jenoside yategurwaga kandi ihagarikiwe n'ubuyobozi bubi. Bagenda bigisha aba bantu, urwango rurakura ruba runini. Icyo gihe rero, kubera ubwo bwoba, data yafashe icyemezo cy'uko tudakomeza gutura hano. Guhera 92 nyine agura inzu muri Nyamata mujyi, aba ariho twimukira. Inka zo bari baraziriye, birumvikana. Ku giti cyanjye natangiye guhangayika kubera ko nari naramenyereye kuba nyine mu rugo rumeze neza, rufite amata, rwishimye nk'uko. Noneho tugiye i Nyamata, nta nka zihari. Ubundi hano nari naramenyereye ko binikiza bagakama nicaye hafi y'inka, hanyuma ikigozi iriho n'urufuro bakayimpa nkayigotomera, ibyo bita kubirura mu Kinyarwanda. Nakundaga amata. Inka rero baraziriye, iwacu hahindutse gutyo mubibonye cyangwa se mubyumvise. Turameneshejwe kubera ko ni icyemezo data afashe kubera ko abona nta mutekano, nta kwisanzura, hatangiye gututumba ibintu bibi. Aravuga ati: "Byibura ninjya muri santire muri Nyamata nta kibazo." Tuhageze agira ubwoba kuko nari umwana ukiri muto wakunze amata gutyo, ko nshobora kuzarwara bwaki cyangwa se ikindi kibazo. Anyohereza kwa masenge wari utuye ahitwa Nyiramatunu, naho ni muri Kayumba, hano n'ubundi mu karere ka Bugesera. Ubwo ntangira gutandukana n'ababyeyi kubera ko hatangiye ingengabitekerezo mbi ya jenoside. Urugendo rwanjye rero ni uko rwatangiye kugeza bikomeje, twinjira no muri jenoside yakorewe Abatutsi, nayo yaje kutugiraho ingaruka. 92 hamaze kuba rirageragezwa no kubatwikira no kurya inka z'iwacu, ndetse n'Abatutsi bose bari muri iki gice cya Bugesera uko batotezwaga. Benshi bahungiye aha. Nimba mubibona, iyi yari Kiliziya Gatolika ya Nyamata, ubu yabaye urwibutso, ariko mbere nyine ubwo 92 yari kiliziya. Aha rero hari inyubako ntazi icyo bari barazigeneye, niho bahungiye, abariho bacumbika 92, ariko baza kuba benshi, ndetse n'andi mazu yari ari y'abapadiri yari menshi, benshi. Nicyo cyatumye wa Mutaliyani aza kubona ko barimo baragirirwa nabi, arahamagara, bivuga mu itangazamakuru, bimenyekanye baza kubareka. Icyakora we baramwica, uwo wabivuze, uwo muzungu, bituma abantu basubira mu miryango yabo. Aha rero mu mateka y'ababyeyi banjye hafitemo ndetse n'ayacu turi abana, harimo uruhare rwaho kubera ko icyo gihe twahabaye tukaza kuhava, byateye icyizere cyo kuvuga 94 ngo n'ubundi dusubiye hahandi twarokokeye, ahari ubuzima bwaza. Byatumye rero 94 jenoside ibaye, kuko nk'uko nababwiye ngo guhera 92 twari twese twimuka aho twari dutuye i Mayange, tuza gutura muri santire ya Nyamata. 92, urumva santire ya Nyamata ni iyi ngiyi hano hepfo gatoya. Byatumye 94 jenoside ikorerwa Abatutsi itangiye, barongeye kuvuga ati: "Ibyiza twahungira hahandi." Ababyeyi bagaruka hano. Njyewe sinari mpari, nari ndi kwa masenge. Baraza bajya hano mu kiliziya, ari naho baje kwicirwa. Ubu imibiri yabo iri hano muri iyi kiliziya, muri uru rwibutso rwahoze ari Kiliziya Katolika ya Nyamata. Nk'uko nababwiye rero, iyi niyo yari Kiliziya Katolika ya Nyamata. 94. Abatutsi bahahungiye bazi ko ntacyo bari bube, kubera ko bari baragize icyizere bitewe n'uko ibihe byabanje mbere bagendaga bahahungira, bakongera bakabareka bagasubira mu miryango. Byatumye batekereza ko hari n'94 nibahahungira ubuzima buri bube nka cya gihe, bashobora kuharokokera bakahabonera ubuzima, hanyuma bagasubira mu miryango yabo. Ariko ibyabaye biratangaje, ntabwo umuntu ashobora kubyumva kubera ko ntibyumvikana. Iyi rero niyo nzu ubu yabaye urwibutso rushyinguyemo ababyeyi bacu n'abandi benshi. Kubera ko hasengerwaga, kubera ko yari kiliziya, bahahungiye bazi ko mu nzu y'Imana hari batabasangamo, ariko kandi banashingiraga ko mbere bagiye baza mu myaka yabanje, bikarangira bongeye bakabareka bagataha nk'uko byagenze 92 nababwiye. 94 rero bagarutse hano, ariko baza ibintu byarahindutse batabizi, aricyo gituma ubu hameze gutya. Hari abantu barenga ibihumbi byinshi by'Abatutsi, umva birenga 40,000, bahahungiye kubera ko bumvaga ntacyo bari bube, ariko abantu bari bamaze kuba babi. Nimubireba murabona ibimenyetso kuri iyi kiliziya. Iyi yahoze ari kiliziya nyine yabaye urwibutso, aho bajugunyemo amagrenade, barasamo, bashyiramo imyotsi irimo urusenda n'ibindi, barabarasa. Abadapfuye baza kwinjiramo nyuma n'imipanga. Mu buhamya yaba abakoze jenoside ndetse n'abarokokeye bagiye baduha, niho rero data yaguye, ndetse na mama na murumuna wanjye witwa Fabrice. Icyo gihe yari ataragira imyaka 2, yari ari kumwe na mama. Bose bashyinguyemo hano n'abandi bene wacu benshi biciwe muri iki gice dukomokamo. Amateka y'ababyeyi bacu twahoze tubabwira, ubutwari bwabo, abo bari bo, ibyo bakoze, uko bari beza, uko babanaga n'abantu, ibikorwa bakoraga byubakaga igihugu, batangaga imisoro ifitiye akamaro igihugu. Ni iki ngiki leta mbi, leta y'abajenosideri, leta y'iyi si y'abatabazi, ni iki yabakoreye? Ubu aho tubasha kubasura ni ahangaha. Muri iyi minsi dutangiye kujya duhura n'ibibazo by'uko abana bacu batubaza bati: "Njye mfite umugore, nagize amahirwe mfite umugore ufite ababyeyi." Hari ubwo nyine babona ababyeyi be. Ubu rero umukuru yatangiye kumbaza ngo: "Wowe umubyeyi wawe ari hehe?" Ndacyarwana n'ibisubizo musubiza, ariko ubwo hari igihe nzaza kumwereka ko ari hano ari, kubera ko niho ari nyine. Ni iyi ngiyi, ni ibi jenoside yadukoreye. Ibuka, ibuka, ntukibagirwe na gato ya minsi y'amarira, amajoro. Aha tugeze ni urufunzo ruherereye mu murenge wa Ntarama. Murarubona ko rungana guturuka iriya kugera iriya, ni rurerure cyane, ni na runini, rwuzuyemo amazi. Aha hantu twarahabaye mu 1994, tuhaba ubundi atari ahantu ho guturwa nk'uko muhabona, kuko ntawakwishimira kuba mu bihuru bimeze kuriya, mu rufunzo rumeze kuriya, no mu mazi n'isayo imeze kuriya, ariko nta yandi mahitamo twari dufite. Nari nababwiye ko 92 bamaze gutwika iwacu no. No kugerageza jenoside, bakagira abo bica, bagasahura. Ababyeyi banjye bimukiye mu mujyi wa Nyamata, hanyuma baza guhitamo kunyohereza kwa masenge utuye i Nyiramatuntu, ni agasozi kari hariya hakurya. Kuko bo bari bagifite inka, batekereza ko nshobora kubona amata kugira ngo ntazagira ikibazo cy'uburwayi. Niho rero nabaye guhera 92 kugera jenoside yabaye mu 1994 ibaye, ariho insanga. Njya nibuka buri buke itangira ku itariki 7 nyirizina, ko data yaje kundeba aho ngaho Nyiramatuntu, aza ababaye, afite ibikomere mu maso. Aganira na mushiki we, barantuma, bambwira kujya gukina. Ko ibyo baganiraga nyine ubwo hari batekerezaga ko ntakwiriye kubyumva. Ariko ngize amahirwe, uwo masenge yaje kurokoka jenoside. Nyuma ya jenoside aza kumbwira ikiganiro bagiranye. Data yamubwiye ko baraye bamukubise, bamubwira ko ari icyitso cy'Inkotanyi. Ndetse amubwira ko abona ibintu birushijeho gukomera, atabizi ko tuzagira ubuzima, dushobora gupfa. Ariko abwira mushiki we ati: Uyu Methode ndamugusigiye, ubwo nibikomera muzajyane, nimupfa muzapfane, nimurokoka muzarokoka, ubwo natwe tuzashakira ahandi." Mu by'ukuri urumva ko abantu bakuru barabibonaga ko ari ibihe bikomeye cyane, ndetse nta yandi mahitamo bafite. Kandi koko ntibyatinze, kuko ubwo uwo mugoroba twatangiye kubona udusozi dukikije Nyiramatuntu, twitwa twa Kayenzi n'utundi turi ahangaha, batangira gutwika. Ndetse uwo mugoroba hari n'imodoka yaje y'abasirikare bo kwa Habyarimana. Umusore wa masenge witwaga Merci ajya kuyireba. Yari umusore mukuru wakinaga karate, wari umusore rwose ushinguye, wakoreraga n'ubundi muri Nyamata. Ajya kuyireba n'abandi basore, babona abantu batangiye guhunga ku misozi, batangiye kugenda mu rufunzo. Barangije abo basirikare barababaza ngo: "Bariya se bagenda barajya he?" Bavuga ati: "Barimo barahunga kubera ko hari aho barimo baratwika amazu, murimo murabibona, hatari n'abo barimo barabica." Uwo musirikare ngo aramusubiza ngo: "Bahungiye hehe se batari bubisange?" Rero iby'Abatutsi byari byageze ku iherezo, ariko Sibomana, Sibomana, nk'uko umukuru w'igihugu cyacu akunda kuvuga, rwose ntabwo ari Bomana, dore turiho. Guhera rero icyo gihe, uwo mugoroba twatangiye inzira igoye, inzira yo kurara mu bihuru, inzira yo guhunga. Iryo joro mu masenge yagerageje kugira ibyo afata, arapfunyika nyine byo guhunga, ashaka igikapu, agira ibyo kurya bimwe nyine nk'abantu bagiye guhunga. Turara ku musozi w'aho ngaho Nyiramatuntu. Inzira yacu itangira gutyo, ari uguhunga, kubera ko barabibonaga ko bari buze kubasanga mu nzu bakabica. Batabasanze mu nzu rero, bakomeje kudukurikirana mu bihuru. Tugenda urugendo rurerure, dukata imisozi, n'inzira ndende. Twararaga mu mashyamba, tukarara mu bihuru. Bikageraho igitero kikaza, ndi kumwe n'uwo masenge ndetse n'abandi twahuriye aho kuri uwo musozi. Nkibwira ko byageze mumenyera, menya uko ibitero bisa, kuko bazaga bambaye amashara, baririmba, bafite imihoro, banezerewe. Nari ngeze rero aho mbabona bahingutse, nkatangira kwirukanka, ntazi niyo ndi bujye. Hakaba ubwo masenge mucika yarambwiye ngo hari ubwo twongeraga guhura nyuma y'iminsi nk'itatu cyangwa ine, nagiye nzenguruka nyine kuri iyi misozi yose, ntazi iyo ndimo ndajya. Ariko ndashimira Imana ko yandinze, ubwo hari impamvu yandinze. Byaje rero gukomera kuri uwo musozi. Yigira inama ko twahungira ahangaha i Ntarama, ariko yari yamenye amakuru ko hari abari muri kiliziya ya Ntarama. Aravuga ati: "Reka dushake inzira duce mu Murago uturuka aho Nyiramatuntu, wambuka uze Kayenzi, hanyuma tuze no kuza kuri kiliziya ya Ntarama." Tuhageze Ntarama naho dusanga byakomeye, barimo barabica. Hanyuma tuza ku mashuri, duhungira ku mashuri y'ahantu hitwa mu Butera, amashuri ari mu nzira igana hano. Amashuri tuyagezeho, nabwo twahasanze abantu, impunzi nyinshi n'abandi bahari barimo barashaka ubuzima. Ubuzima tubona ko burimo burakomeza kuducika kubera ko hari ibitero byinshi byazaga. Twarabibonaga ku misozi ko bihazengurutse, twarabibonaga ko babona abantu benshi bari kuri ayo mashuri. Igitekerezo rero kindi cyari uko baza hano muri iyi sayo, muri uru rufunzo rumeze gutya, twibwira ahari ko n'abantu bakuru batekerezaga ahari ko nta muntu wafata umwanya wo kuza kugusanga ahantu habi hameze kuriya. Ariko kubera ko umuntu yashakaga kubaho, nta yandi mahitamo twari dufite, niho twagiye. Uru rufunzo rero rwarimo abantu benshi cyane. Mu mibare bagerageza kugereranya, bavuga ko harimo abantu barenga 5000 muri uru rufunzo rwonyine. 5000, uko murimo murarureba, uwahagarara hano niyo wakwihisha gute ntabwo yabura kukubona, kuko abo bantu bambaye imyenda myinshi itandukanye. Twabayemo tukajya twirirwamo, hanyuma ku mugoroba abicanyi bashoje akazi nk'uko babyitaga, bakaba batakiri hano nyine, ubwo bagiye kurya inka basahuye no kuruhuka. Twebwe twavaga muri uru rufunzo tukajya ku nzu y'umugabo witwa Andrea, aracyariho, Cyugaro. Yari afite inzu hafi hariya, hakaba ariho tujya kurara n'abandi bantu bakeya. Abandi birumvikana bagumagamo mu rufunzo, abandi bakajya mu duhuru, abandi bagashaka aho baba bari muri iryo joro mu gihe abicanyi batarimo kwica. Hanyuma mu gitondo za saa 10 n'ubundi tugasubira mu rufunzo. Bibaho iminsi itari mike, kugeza rero ubwo bo bigaga, abicanyi bigaga ngo tuzabigenza gute, tuzabica gute, barimo barabyitegura kubera ko batubonaga. Ariko mbere y'uko uwo munsi ugera, hari ibihe njya nibuka byatubayeho mbere. Nabanje kujya mbitekereza nkagira ngo ni nk'inzozi, ariko mbiganirije umukecuru nyine, masenge, kuko nababwiye ko yarokotse, ubu afite imyaka 92, arabimbwira, ambwira aho twari tuvuye, numva ko ibyo mfite mu mutwe ari byo. Hari igihe twari ku musozi w'ahantu hitwa Kimiri, ni mu gice cya hariya, hanyuma abicanyi batuhingukaho ari njye n'uwo mukecuru twenyine, umwana mutoya n'umukecuru w'imyaka irenga 60. Hanyuma arambwira ati: "Twirukanke." Kwirukanka kw'abo bantu b'abanyantege nkeya bombi biratangaje. Iyo mbitekereza buri gihe njya numva atari imbaraga zacu, ahubwo ari uburinzi butangaje bw'Imana, kubera ko nubaha Imana kandi ndayemera ko ariyo ishobora kurinda umuntu. Nari mbabwiye mu kanya, abasore, abantu bari bakomeye bagerageje kwirukanka ariko bo biranga. Rero n'Imana yagize uko ibigenza iraturinda. Twarirukanse, ariko nabo uko baturebaga banza baravuze bati: "Aho turi bugendere niyo tutakwirukanka turaza kubafata." Baza bitonze. Turangije twinjiramo mu rufunzo. Aho twari twinjiriye hari inzira nyine, habaga hari inzira ziciye kubera ko abantu bagumaga bafite uko binjiramo. Uru rufunzo rwari rugiye rufite inzira nyinshi. Hari abinjiriraga kuri kiriya gice, abinjiriraga aha, abinjiriraga hariya, noneho hagenda hica amarembo ku buryo inshuro nyinshi uko abantu bahacaga, birumvikana ko hari n'abo babaga basanze hano, wenda barimo barakamura imyenda yatose cyangwa se barimo barateka utuntu, ubwo bakaba barabirukankanye, bakaba baciye muri wa muryango birukanka n'undi mu rufunzo. Hari haramaze rero gucika inzira. Twinjiyemo batwinjiraho. Turagenda, nimureba mu rufunzo mo hagati hariya harimo uruzi. Hirya murabona ahantu hameze wagira ngo ni nk'umuhanda urebeye hano, ariko ni uruzi, harimo uruzi, harimo amazi menshi, ni uruzi rwacitsemo rwose. Twarugezeho rero, turugezeho dusanga harimo imirambo. Hari abo bari batemye babajugunyemo, hari abiyahuragamo bapfuye. Masenge arambwira ati: "Meto, iso yarakunsigiye," ati: "Ninjyamo hano unkurikire." Ntabwo nari nzi ngo ninjyamo mu mazi biri bugende biti, nari ntarabimenya, ariko we yari afashe icyemezo cy'uko twiyahura kugira ngo aho kwicwa n'umupanga amazi atwice. Yenda si n'umupanga gusa, kuko baba bafite na za ntampungano, bafite imbwa, bari bafite ibyo bakoresha byinshi. Yafashe rero ibyo yari afite byose, ibyo yahunganye, ibikapu yarakigendana byarimo biringiti, amasahane, amakanya, amafaranga, ibintu bitandukanye yari yagiye afataho bike bike, kwa kundi bari baramenyereye guhunga bavuga batenda nitugaruka tuzagira ibyo duheraho. Aravuga ati: "Reka mbijugunye hano mu ruzi kugira ngo rutwemere," kubera ko mu myemerere y'abantu ngo biyahura, iyo uruzi ushaka ko rukwica vuba uraruhonga. Yaruhaye rero, yaruhonze ibyo agira ngo rutwemere rutwice. Arangije koko yinjira mu mazi yijugunyamo. Nanjye ndamukurikira. Ngezemo, birumvikana sinzi koga, ni amazi arimo amaraso, arimo intumbi. Kwari ukuyamira ushakisha, urwana n'ubuzima, uzi ko ntabwo nari nzi nyine birimo birambaho. Cyakora ndakabakaba, ngize amahirwe mufata mu ijosi. Turamanuka bwa mbere, abicanyi ubwo bari bamaze kutugeraho bahagaze hejuru batureba. Tumanukamo mu ruzi hasi, hanyuma tugezemo ruza kongera kutugarura hejuru. Haciye umwanya rurongera rudusubiza hasi. Batureba aho rwose baganira, narazamutse nanjye ndababona. Rurongera rudusubiza hasi ku nshuro ya kabiri. Tugaruka hejuru, rwongeye kutujyana ku nshuro ya gatatu barigendera. Twanatinzeyo rwose ku buryo masenge yambwiye ko twavuyeyo abona meze nk'uwenda gupfa, kuko nari namaze kunywa amazi menshi. Ko ku nshuro ya gatatu gutindayo byo nanjye nari natangiye kubona andi mashusho, numva mbimubwira, yari arimo ambwira ati ni ibimenyetso by'umuntu ushobora kuba arimo arapfa. Bishoboka ko ubwo nageze hafi y'urupfu. Hanyuma ku nshuro ya gatatu tuvuyeyo dusanga abicanyi bagiye. Baje kumbwira nyuma ko ngo muri ya myemerere n'ubundi bazi ko ngo iyo uruzi rukumize bwa gatatu utagaruka. Ariko nyine ko nababwiye ngo ni ibitangaza by'Imana, ntabwo njya mbyumva, kubera ko ibiro twari dufite kubijugunya mu mazi bikongera bikizamura, abantu batazi koga ntabwo wamenya ari ibiki. Twaragarutse rero ku nshuro ya gatatu, hanyuma uruzi rutujyana ku nkombe. Tugeze ku nkombe afata utwatsi tuvamo, akamura imyenda, arandutsa y'amazi menshi nanyweye, hanyuma n'ubundi dukomeza ubuzima bwacu bwo kuba mu rufunzo, kuko ubwo bwaragorobye tuva mu rufunzo. Nabyo habaga hari abantu benshi basohoka muri ayo masaha nimugoroba, ku buryo abana bato bari ku myaka yanjye cyangwa munsi yacu, hari ubwo muri iyo sayo, harimo isayo ndende hano, harimo ibiti byinshi bisobekeranye, hari ubwo icyo kivunge cy'abasohoka hari n'abana barigitaga bakababura, ataranicwa kubera nyine uko urufunzo ruteye. Nshimira Imana rero ko ngewe nagiye nsohokamo izo nshuro zose. Hanyuma rero twagarutse imusozi, turongera dusubira muri bwa buzima bwacu. Kwa kundi nababwira abicanyi bateguraga kuzatwica, haje kuba umunsi karundura, kuko bumvaga ko n'Inkotanyi zigeze hafi. Ngira ngo mu mateka twumva nuko zari zamaze gufata igice cya za Kibungo zisatiraga ko, hanyuma rero biyemeza ko bagomba kuza hano bakatwica, abarimo hano bakaturangiza. Uwo munsi. Njya mwibuka nk'ureba kuri televiziyo ibintu rwose nireberaga, nta muntu wabimbwiye, nibyo nireberaga n'amaso yanjye. N'ubu image mba nzibuka ku myaka maze. Nari ndyamye ku biti nk'uko mubibona, bino biti bisobekeranyije. Uwo masenge yari yafashe amashami amwe ayarambika n'ibifunzo, ayarambika kuri ibyo biti bisobekeranyije, ariho turyamye, nawe andi iruhande. Imbere yacu hari umukobwa we, ubwo ni mubyara wanjye witwa Nonsiyata, ari kumwe n'abana be. Hari n'undi mubyeyi twari duturanye, izina ryiwe sinjya ryibuka, ariko ashobora kuba yari yaravuye mu majyaruguru kuko yavugaga ruriya rurimi rumeze nk'urwo mu Ruhengeri, n'abandi bari aho benshi. Twari abantu benshi muri uru rufunzo. Mu masaha ya mu gitondo rero babanje kurasamo, abandi binjira muri za nzira, baza baririmba rwose banezerewe, bafite imbwa, bafite za ntampungano, bafite amafirimbi bavuza, bafite imipanga n'ibindi bikoresho byinshi. Indirimbo zimwe rwose nari nanazifashe, na nyuma najyaga nziririmba ntaramenya ibyo ari byo, za pipiriri pipi ehe tubatsembatsembe. Barinjira bahingutse, umukecuru yatangiye kumbwira ati: "Methode we," ati: "Turapfuye." Ati ariko ati: "Ugume hano," ati: "Ntihongere kwirukanka, nta hantu uhungira." Ubwo nyine narakanuye ndabireba. Binjiye, wa mubyara wanjye nababwiye Anonsiyata, aho yari yicaye ahita yinjira mu gahuru kari karimo. Murabibona tuno duhuru ukuntu tumeze. Yahise yinjira mu gahuru rero, arangije ahita amera nk'uwihishe, ariko mu by'ukuri bamureba kuko haragaragaraga. Batangira rero kumuvugisha mureba, baramubwira ngo: "Izane." Aravuga ati: "Ntabwo nizana." Ati: "Izane." Ati: "Ntabwo nizana." Akana ke gatoya, yari afite akana kari kamaze nk'amezi 3 kavutse, arangije arakabwira ngo baravuga ngo: "Nimurebe ako kana ko ari agahungu tukice." Ariko sinjya menya briefing bari bafite, ntabwo nzi icyo bakurikizaga, kuko hari n'abandi bana babaga bishe. Ariko ayo makuru yo narayumvise babivuga ngo: "Nimurebe ko ari agahungu tukice." Bishobora kuba baragize n'akazi kenshi birangira batakarebye. Ahubwo batangiye gushaka inzira yo gutema uwo Anonsiyata, baba babonye ko batema ku kuguru. Bahatemye yumva arababaye, amanura ikiganza ajya gukoraho, nacyo baragitema. Mbireba muzi, ubwoba butangira kutwica, ariko kandi n'umutima uhinduka ikinya kubera ko wumvaga nta yandi mahitamo. Ubwoba iyo bubaye bwinshi, ubanza umuntu apfa mbere y'uko baza kumwica. Batugezeho rero, njya nibuka rwose umugabo watugezeho yambaye ikabutura ya shokora, afite umupanga, ahita ahamagara mugenzi we ati: "Iki cyana nyirakuru yakibikije amafaranga." Arangije afata aramfata, nari nambaye amakabutura atatu, baranterura, barasaka mu makabutura, bashakishamo babura amafaranga. Arangije araterura, arazunguza inshuro ntazi umubare wazo, akubita hasi, ahita afata umupanga awukubita ku kuguru, arantema. Ariko kubera ko naguye no muri bya biti nari namanutsemo nyine uko bisobekeranyije, atangira gutema ashaka uko yatema igice cyo hejuru, arimo arigezayo bya biti. Mugenzi we ahita amuhamagara ngo: "Hano hari imari." Ahita avuga ngo: "Ndaje." Uko kuvuga "ndaje" narabyumvaga, ariko sinzi nimba ari njye yabwiye ngo ndaje cyangwa ari uwo yasangaga wari umubwiye ko ari imari. Icyakora yaragiye, hanyuma undi atema masenge mu mutwe, igice cya gutya, amaraso angwaho ari menshi. Bakomeza no gutema abandi. Hanyuma icyo nakoze narahumirije. Gutema, urwo rusaku, uko kuboroga, ntago ari ibintu byo gusobanura, kuko nk'uko mwumvise harimo umubare mwinshi, namwe mutekereza iyo. Ayo majwi y'abantu bataka, abarimo barahorota benda gupfa babuze ubatabara, abatakira hirya, ababinginga ngo nimutubabarire tubahe ibitenge, bati n'ubundi ni ibyacu, nimutubabarire tubahe ibingibi. Buri wese icyo yatakaga, uko yavugaga, ni amajwi ababaje, ni n'ama images mabi cyane, ni amasura mabi utakwifuza kubona, utakwifuriza n'u Rwanda by'iteka. Byaje kurangira rero uko nagacecetse n'amaraso aba menshi n'imirambo myinshi iruhande rwanjye. Byaje kurangira bituje, kuko urumva bakoreraga igice kimwe bakomeza bajya no mu kindi. Ubwo bakomereje mu bice byo hirya, hanyuma bigeze nko ku mugoroba baza kumera nk'abashoje akazi kabo. Niko navuga ngo ni ugusoza, kubera ko bagiraga ngo ni imirimo ikorwa, ni akazi ka buri munsi gakorwa ku isaha runaka kakageza ku yindi saha kakarangira. Byaje rero no kugera ku mugoroba mu masaha yo gusoza akazi kabo, barasoza batangira gutambika n'ubundi baducaho bashoje igikorwa cyo kwica, kuko byahereye mu gitondo kugeza mu masaha ya nimugoroba. Batambika numva bagenda basahura, bavuga ati na kariya mugafate, utuntu bagenda badukura ku bantu, abo bishe, intumbi, ibyo babambura. Yewe igitangaje, hari n'abana bari mu myaka yanjye n'abari hejuru yanjye gato, bafite imyaka 8, 9, 10, nabonye babaherekeje. Ni ukuvuga mu kwica hari abana bazanaga, babagenda babaha ibyo basahuye, cyangwa se nabo basahura, cyangwa bavuza induru, cyangwa se banavumbura abantu aho bihishe, n'andi magambo babaga bavuga: nta nzoka irya iyindi, izi nyenzi zizi kwihisha. Aha rero noneho by'umwihariko bari barahise muri CND, kubera nyine aho Inkotanyi zari ziri. Ubu bavuga ko harimo n'ubundi Inkotanyi zuzuyemo hano, ariyo mpamvu bagomba kuzirimbura. Nuko byagenze. Cyakora bamaze kugenda, umuntu atazi ikindi ari bukore, hari umugabo witwa Viateur narinze Nyiramatuntu, atangira kuvuga gake gake. Ubwo bamaze gusohoka bicanye, aravuga ngo nimba hari ugihumeka yavuga tukamufasha, abicanyi bagiye. Naregutse. Igitangaje, uwo muntu uko yanzunguje na bwa bwoba bwinshi akantema ku kuguru, ntabyo nari nabonye, nta n'ibyo nari numvise. Ahubwo nabonye ko yabanguye umupanga, mbona arakubise, ariko sinabyumvise. Aho rero kweguka, avuze ngo abantu bakiri bazima nibeguke, nagerageje kwigezayo nyine imirambo yari inyegereye. Ubwo urumva nahindutse amaraso, masenge ndimo ndamubona yaviriranye, ukuboko kwaguye nako bari bagukubise nta mpungano. Numvaga ko yapfuye, byarangiye atagihumeka. Ndeguka, ngerageje guhaguruka ngo ngende, numva ukuguru kumwe kurananiye kugutwara. Ndebyeho mbona kuzuye amaraso, mbona n'inyama yavuyeho. Ubuzima banza bwari bugarutse noneho. Ntangira kubabara cyane, ndababara no kugenda birananira. Ariko uwo Viateur n'abandi bagabo barabibona, baranterura, n'abandi bagiye barokoka bari bihishemo baraza baradufasha, bagerageza guterura abo batemye bagihumeka. Hari umudamu ntajya nibagirwa, ubu afite abahungu babiri, umwe yabaye umusirikare, undi yabaye umupolisi, yitwa Leonira. Leonira bari bamutemye ibice, batemye gutya, barongera batemana gutya, ariko yari atarapfa. Baragerageza baramuterura, baterura n'abandi, dusubira kuri ya nzu yo kwa Andereya, aba ariho tuba dusubira uwo mugoroba. Ariko Leonira ntabwo yarengeje iminsi 2, kubera ko nta buvuzi, nta kindi yari gufashwa, yahise apfa. Ka kana nako bavuga ngo barebe ko ari agahungu bakice, bagasize aho, nubwo nyina bari bamutemye nawe ntabwo yari yapfuye. Nawe yari ari aho ari inkomere imeze nabi. Karaza njya nkareba rwose, karya ibitaka, twayobewe ibyo dukora aho ngaho. Natwe twese ntawe ugishoboye kugenda. Bwarakeye, abagabo bari barokotse bigira inama yo kongera gusubira mu rufunzo ngo barebe ko hari abandi baba bagihumeka. Masenge bamugezeho basanga aracyahumeka, baramuzana. Amaze iminsi nk'itanu gutyo, yatangiye kuzana inyo mu mutwe. Ntabwo njya menya ahantu nakuye ubwenge, ariko nagiye gufata uruteja, banza icyatsi cy'uruteja, ubwo hari abakizi. Ndagifata nkajya nkurura za nyo, nkashyira ku rushyi nkajugunya, akambwira turakoze, ndumva hajemo akayaga mu mutwe. Mu by'ukuri twari turi aho, ntabwo twari tuzi ngo Inkotanyi zizaza, ariko twari dutegereje urupfu. Gusa kuko babikoze Inkotanyi ziri hafi, nabo babikoze barimo gutegura guhunga. Ubwo rero ba bagabo nababwiye bari bagifite imbaraga baratangiye bagerageza gushakisha ibiryo aho babikura, ababishoboye bakabiteka, ababishoboye bakagira utwo bafata, abandi bo byarabayobeye kubera ububabare bwinshi, abagwaho. Hanyuma rero twahamaze hafi ibyumweru 2. Nyuma y'ibyumweru 2, ari mu gitondo, nari ntangiye kujya ngenda ncumbagira, ariko nkaba nshobora kwicara aho hanze, hatangiye no kuza akazuba aho imbere y'iyo nzu, mbona ku musozi abantu bahingutse bambaye sivile, bafite ingobyi zira za kera zo mu giturage batwaragamo abarwayi. Mbona baramanutse, numva n'ubundi ko ari abicanyi, ariko kuko ntari ngishoboye kwirukanka, nta kindi nari gukora, nategereje ko baza nyine bakatwica bikarangira. Bahageze barambwira ngo: "Bite sha?" Nti: "Ni sawa." Baturi kumwe nande? Ariko babimbwira barimo baratambika binjira muri ya nzu. Ati: "Abo muri kumwe barihe?" Ntibari aho ngaho. Barinjira, ngiye kubona mbona icyakora batangiye kubaterura babatwara kuri za ngobyi. Mu kanya gato tubona n'abandi batuzengurutse bambaye igisirikare. Abantu batangira kwishima ko Inkotanyi zahageze. Umusirikare wa mbere araza aratureba n'utundi twana yari asanze aho, ahita agenda.